Miliyoni 13 z'amafaranga y'u Rwanda niko gaciro kose k'inkunga abanyarwanda ba muri leta zunze ubumwe za Amerika by'umwihariko muri leta ya Maine bageneye abaturage b'akarere ka Gisagara. Aha harimo inka zigera ku 10 zorojwe bamwe mu batuye aka karere ndetse n'umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza wishyuriwe abaturage bagera ku 200,000. Umuhango wo gushyikiriza abaturage inkunga wabereye mu murenge wa Ndora ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere tariki 15 Mata 2024. Tubahaye ikaze mu karere ka Gisagara. Na karere kamwe mu turere 8 tugize intara y'Amajyepfo, dufite imirenge 13 nkuko narimbi babwiye n'utugari 59, tukagira abaturage basaga 1,977. Rero ikiduteranyirije hano nyirizina nkuko bari bansabye kubivuga, mu mirimo yacu ya buri munsi nk'abayobozi dusabwa iteka kureba icyafasha abaturage kwiteza imbere, kwikura mu bukene, tubisanishije n'amahirwe ahari. Ashobora kuba ari aho hafi cyangwa se ari na kure, akaba ari yo mpamvu uyu munsi twabashije gutera intambwe, twegera Abanyarwanda baba muri Amerika, ariko cyane cyane muri leta ya Maine, tubikuye mu bikorwa n'ubundi bari basanzwe bakora. Twabonye, turavuga ngo ese kuki twebwe tutabegera ngo tubasabe ubufatanye. Rero tubinyujije kuri ambasade y'u Rwanda Washington muri Amerika, twagiranye ubufatanye n'abanyarwanda bari ariko tugiye kubaka duhereye uyu munsi, ubahagarariye akaza kubibabwira cyane cyane cyo twifuzaga kuzafatanya mu iterambere ry'abaturage, harimo mu mibereho myiza, uburezi ndetse n'ubuzima. Rero icya mbere ni ukubashimira yuko mwemeye yuko dufatanya. Uyu munsi rero icyabazinduye ni ugutsura uwo mubano n'ubwo bufatanye babinyujije mu bikorwa turi butangirireho uyu munsi. Rero mbahaye ikaze, abo turi kumwe ni abasangwa nk'uko bari babivuze, ubwo umwanya nugera na nyuma y'uko muza kutubwira nyirizina iki gikorwa, uko mwabyakiriye n'ibyo mwifuje guheraho ndetse n'ibindi muri bwifuze, turi hano kugira ngo tubakire kandi tunabereke yuko akarere kiteguye kuzagirana imikorere n'imikoranire n'abanyarwanda bari muri leta ya Maine. Murakoze. Naje nturutse muri leta ya Maine, imwe muri leta za zigize leta zunze ubumwe za Amerika. Hanyuma naje nyine mfite ubutumwa bw'abanyarwanda bari muri Maine, ariko ubutumwa nyamukuru ni ubwo kubanza kubashimira. Turashimira cyane ubuyobozi bwiza duhereye kuri Perezida wa Repubulika, ku cyerekezo cyiza yahaye igihugu, ku cyerekezo cyiza yahaye Abanyarwanda. Rero ibi byose ni ukubera hari viziyo nziza y'igihugu yo guhuriza hamwe Abanyarwanda, yo guhuriza hamwe abantu aho baba bari hirya no hino. Byaje muri uwo mugambi mu minsi ishize mwabonye habaye Rwanda Day. Iyo Rwanda Day yabereye Washington. Rero Abanyarwanda bakomevuga nyine ko bafite ubushake bwo gukomeza kugira uruhare mu bikorwa bifasha imibereho myiza y'abaturage, biteza imbere uburezi, biteza imbere ubukungu. Ni muri urwo rwego rero habayeho gutangira gutekereza ko amareta atandukanye yazagenda agira uturere bafatanya nk'abafatanyabikorwa, ariko twebwe kubera ko Vice Mayor yarateye intambwe arasaba ubwo bufatanye, yavuga ati tubona murakora ibikorwa byinshi bitandukanye hirya no hino, muzatekereze akarere ka Gisagara. Habayeho icyo gitekerezo turavuga tuti ibyo byose hari abagaragaje ubushake, akarere ka Gisagara kateye iyo ntambwe gusaba yuko habaho ubwo bufatanye, yuko twagira ibyo dufatanyamo. Turavuga tuti ni byiza yuko habaho uburyo, habaho umwanya wo kongera kuza nyine nabyita gwenda gushinga niba ari we ryifatizo, kugira ngo ibe intangiriro nziza y'ubwo bufatanye. Hazabaho n'ubufatanye n'utundi turere, buri karere bazagenda bareba state runaka, ariko ubu twe byamaze kwemezwa, byamaze kurangira yuko tuzakomeza gukorana n'akarere ka Gisagara mu bikorwa bitandukanye. Rero ndashimira mu by'ukuri by'umwihariko Vice Mayor
ndetse na ekipe yindi bafatanije ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara ni ikimenyetso kigaragaza ko mu byukuri cyakerekezo ya ntumberanya ku ba Perezida wa Repubulika yumvikana neza haba mu bayobozi haba ndetse no mu baturage. Rero ni muri urwo rwego twavuze ko turavuga tuti ibyo ari byo byose reka tugire geste ntoya dukora yo gutangiriraho ubwo bufatanye kubera ko tuzakomeza kugira gufatanya mu bikorwa bitandukanye by'akarere. Rero jyewe n'abantu twari turi kumwe twazanye turavuga tuti reka tugera dusimbuke tugere ku karere ka Gisagara tubonane n'abantu batandukanye tunakore icyo gikorwa cyo gutangiza mu by'ukuri ku mugaragaro ubwo bufatanye twifuza gukomeza gufatanyamo na karere. Rero abanyarwanda batuye muri leta ya Maine batumaze kwemeranya uwo murongo bagiye batanze inkunga itari nini ariko igaragaza geste nziza y'urukundo kugira ngo dutangire icyo gikorwa. Rero kimwe muri ibyo bikorwa nyine tubona ni zinka baravuze bati ibyo ari byo byose turacyari mu rugendo rwo kwiyubaka nk'igihugu ndetse by'umwihariko turacyari mu cyumweru tuzirikana abazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Turavuga tuti ni byiza ko icyo gikorwa tubifatanije n'ubuyobozi bwanyu bwiza baravuga bati cyaba muri urwo rwego rwo gukomeza kubaka abantu. Twaje tubivugana abo twazanye tuvuga ngo gucika ku icumu ni umutwaro ni igikomere umuntu abagendana ku mutima ariko nanone ni n'ideni abafitiye babandi bose yasigariye biraremereye bisaba gutwazanya bisaba ubutwari bisaba imbaraga zaba z'uburyo bwose. Ariko icyo nashakaga kubabwira ubutumwa bw'umwihariko baba bari hano ndetse n'abandi nuko dufite igihugu kidukunda dufite igihugu kitwitayeho mu bushobozi bwose buzajya buboneka abantu bazajya bakomeza kubakirwa imbaraga bazajya bakomeza kubakirwa ubushobozi kubera ko hari ubuyobozi bwiza bubazirikana bubitayeho hari igihugu kibakunda hari igihugu kidufite igihugu cyacu cy'u Rwanda kidukunda. Rero nzi neza ko nidukomeza gufatanya tuzagera kuri byinshi. Numva ntabwo navuga amagambo menshi atari ukubashimira ndetse no kubabwira ngo mukomeze mutwazanye nzi neza ko byanze bikunze tuzagera ku ntego rya deni dufitiye abandi nzi neza yuko tuzabyishyura ikivi badusigiye nizera ntashidikanya yuko tuzacyusa kubera ko dufite fondasiyo dufite urufatiro kandi dufite imbaraga zidushyigikiye zizadushoboza kubasha kusa cya kivi twasigiwe rya deni navugaga twasigiwe n'abadusiza. Rero tukiri muri uwo mwanya dukomeze kwihangana kandi dukomeze gukomera tuzi neza ko tuzabigeraho kandi dufashijwe n'ubuyobozi bwiza. Turafite inshingano yo gukomeza kubungabunga gushyigikira ya mirongo myiza igihugu gifite nzi neza ko ubushobozi bwacu buri muri twebwe bwashobora gukomeza kubaka uwo musingi ndetse no kuwukomeza kugira ngo naho tutaragera uyu munsi mu myaka itanu iri imbere mu myaka icumi iri imbere mu myaka mirongo itanu iri imbere tuzabe twashoboye kubasha kuhagera. Rero nk'uko nabivuze ntabwo igikorwa cyakozwe ari igikorwa kinini abanyarwanda batuye hariya baravuze bati byibuze reka dushake amatungo inka icumi tunarebe mituweli dutangire na mituweli y'abaturage batari benshi twatekerezaga byibuze ibihumbi bibiri kugira ngo tube dutangiye icyo gikorwa tube dutangiye ubwo bufatanye kandi twizera neza ko buzakomeza gutera imbere. Iyi ni intangiriro iyi ni fondasiyo twakoze ni geste yo kubashimira yo gushimira umuhate w'ubuyobozi wo gushimira fondasiyo nziza igihugu cyacu cyatwubakiye
kandi nzi neza ko mu bufatanye bwacu tuzagera kuri byinshi nkuko slogan yanyu ya karere yabivugaga. Rero hariya nari mfite ubwo butumwa nkuko nari maze kubivuga bwatanzwe n'abo banyarwanda nifuzaga kubushyikiriza n'ubundi ubuyobozi hanyuma buzakomeza nyine gukora ibikorwa nkuko bari babigize. Numva ubu ngubu reka mubashyikirize. Murakoze. Turumva rwose two dutewe ishema no kugira iyi partnership na bavandimwe bari muri leta ya men kandi rwose turishimye kuko burya umuntu yavuga ngo agasozi gatere inka kamanuka indi. Mumfashe tubashimire. Mu byukuri akarere kacu ka Gisagara nkuko Vice Mayor yabivuze adufasha kumenyana na akarere koko kari mu gice cy'icyaro gafata ku mupaka u Rwanda n'u Burundi ni kamwe mu turere umunani tugize intara y'Amajyepfo. Ubukungu bwacu bugizwe ahanini n'ubuhinzi n'ubworozi. Twararebye rero turigenzura turavuga tese abaturage bacu kugira ngo batere imbere kugira ngo bagire imibereho myiza byashingira kuki. Tubona ubuhinzi bwacu kugira ngo bazamure umusaruro bukeneye inka. Hari gahunda nziza rero ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatangije mu Rwanda hose ya gira inka ariko tubona yuko ifite imbogamizi z'ubushobozi. Ntabwo leta yabona inka yaha abantu bose. Twebwe rero twiganye iyo gahunda tugendera mu murongo w'umukuru w'igihugu twe tuvuga yuko dushaka ko habaho inka kuri buri muryango. Ibyo rero ni amahitamo yacu nk'akarere. Dufite inzira zigera mu icumi zo kugera kuri izo nka aho n'iyi ngiyi irimo kugirana ubufatanye n'abantu kwisunga amabanki amakoperative kujya mu bimina cyangwa se gahunda yo kugabirana umuntu mukaba inshuti akakugabira kuko ni umuco nyarwanda. None rero aba bagabo n'abagore beza b'imfura bo muri leta ya men babikoze baduteye inkunga yo kugira ngo tugere ku muhigo wacu. Mwongere mubashimire. Mu byukuri rero iyo tuvuga nyine iterambere ry'ubukungu ni ibikorwa nk'ibi ngibi bigaragara kuko iyo inka iri mu rugo itanga ifumbire imyaka umusaruro ukazamuka wa bya bihingwa byacu duhinga. Mwabonye ko ari hepfo mwazamuke dufite icyanya cy'inganda kuzamura wa musaruro rero nuko tuba twafumbiye. Hari ikindi kiri mu mibereho myiza kijyanye no kurwanya igwingira mu bana bakiri batoya. Ni ukuvuga ngo urugo rw'umunyarwanda rurimo inka ikamwa rukagira amata nta gwingira rishobora kuhagaragara, nta mirire mibi ishobora kuhagaragara. Ubu rero mudufashije gutera ibuye rimwe rikica inyoni nyinshi. Hanyuma si icyo gusa mwakoze muje no mu gihe cyari gikwiye. Igihe nk'iki ngiki twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi tuzirikana ingaruka yadusigiye. Zimwe mu ngaruka yadusigiye nuko abantu basigaye badafite inka kandi wenda barazihoranye cyangwa se ariko igikomeye ni no kubura abantu. Noneho wabura abantu, wabura ibintu, wagira ubwigunge, ni ikintu gikomeye cyane. Ariko iyo ubonye ukwereka urukundo akakubwira ati mpore, akavuga ati komera, icyo gihe nawe wumva umerewe neza. Ndibuka umusaza harya ni izina ni Gabriel. Gabriel rwose urumva utishimye Gabriel? Ndaje mu kaje. Uraza kuvugira inka? Uraza kuvugira inka. Ejo bundi ubwo twari kumwe twibuka n'ubundi nyine kuri inshuro ya 30 abacu baze Jenoside twaraganiriye arimo tuganiriza hari ibyo yatubwiye ariko urabona bya byiza leta yacu uri tubwira ibyiza biri imbere urabona ko biri imbere urabona ko imvugo ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika ari
ari ingiro abantu bamwe bajya bibaza ngo se umukuru w'igihugu kabagenda hirya no hino abagiye gukora iki nkiri ya Rwanda de Washington we wasanga tarana kubonye ariko ubutumwa yatanze ubutumwa yabagejejeho burimo burazana umusaruro nibaza ko rero iki ni igikorwa kindashyikirwa gituruka kuri nyakwa president wa Republika ituruka ku bavandimwe bazirikana ineza bazirikana ubupfura bw'abanyarwanda none barabikoze rwose murabo gushimwa muzabwire bagenzi banyu muti anyagisagara baranyuzwe barabashimiye si cyo gusa hari umuhigo nubundi tugira wo mu mibereho myiza ariko ubumbiyemo n'ubukungu ubwisungane mu kwivuza mu byukuri tumaze imyaka igera muri ine turabambere ine itanu turabambere muri mitiwere mu gihugu cyose bigaragaza yuko turashoboye ubundi gisagara twiyemeje kuba urugero rw'ibishoboka mu iterambere ni nabyo mubona hariya byanditse wahoze uvuga kuri iriya slogan yacu ya yo gukorana umurava tugatera imbere twebwe twiyemeje no kuba urugero rw'ibishoboka urugero rw'ibishoboka kugira ngo tugire mitiwere nyinshi abantu bishyure bivuze suko tuba dukize cyane kurusha uturere twose tw'igihugu ahubwo ni ya ntego dufite none mudufashije kugigeraho ku buryo burambye abantu 2000 hari abantu baba barabuze uburyo nubwo icyo dushyira imbere suko abantu badufasha imbere ahubwo ni ukudufasha kugerayo rwose ni ikintu gikomeye nacyo mumfashe mushimire abavandimwe rero rwose twagira ngo tubereke amarangamutima yacu mu izina ry'abaturage b'akarere ka Gisagara turabashimiye cyane ngira ngo iriya check ibumbiyemo ibyo bikorwa byose icyo twasezeranya ni kimwe cyangwa se gikubiyemo ibindi byinshi no gutsura uyu mubano dufitanye dushobora kutazaza muri Amerika nubwo umunyarwanda avuze ngo ifuni bagara ubucuti nakarenge ariko dushobora no kuza twanabandikira ibintu bisigaye byaroroshye ikoranabuhangarira byoroshya ariko dushobora no kubageraho iribuye ryifatizo natwe twaryemeye twarishyizeho tuzarishyigikiza isima tuzarishyigikiza kuri bungabunga izi nka turazishinga ba veterineri b'imirenge itandukanye harimo veterineri w'akarere agomba kuzitaho zujuje ibisabwa muri gahunda ibisabwa na gahunda yagira inkanya kwa president wa Republika abangaba bazifashe iya mbere bagomba kwitura kugira ngo ibyiza bitabagumaho bonyine noneho ahasigaye bakayegukana ikazababyarira nyinshi twabifuriza ko zanabyara impanga rwose kabyara impanga mugatunganirwa bikaba inzira yo kugera ku bukungu n'iterambere turabifuriza ibyiza imigisha ubukire buturuka kuri iyi nka kuko mu kinyarwanda cyacu umuntu uguhaye inka nta cyabasize abaguhaye byose ni urukundo inka ni y'urukundo inka ni y'umubano murabizi ko ihabwa umugeni kandi inka se ugiye mu mafaranga ntabwo umuntu yaguranwe ariko kubera agaciro duha inka ikobwa umugeni ubwo rero muri iriya mpano nziza muhawe y'urukundo harimo ibyo byose ni ukubifuriza ibyiza ni ukubifuriza kudaheranwa n'agahinda n'ibindi bibazo byose byabaherana ahubwo mukifurizwa gutera imbere gukira twebwe nta nubwo tuvuga gukira cyangwa nani kuba umukungu cyangwa gutera imbere bisanzwe ni ugukira hamwe hashobora kuzagira umwe uzanirihira nk'itike akajya kubasura muri iyo leta ya Maine agezeyo bamufasha byose hari ibintu hanze bagira byo gufata nsharije ukagubwa neza kubera ko buriya bariya bamaze kuba inshuti ntarondogoye rero ijambo ryacu nk'ubuyobozi bw'akarere ryari ryo gushima ryari ryo kwemera ubufatanye ryari ryo kwakira iyi mpano ariko tunashime cyane abarokotse genocide kubw'ubutwari no gutwaza muri iki gihe cy'imyaka yose 30 maze bahangana n'ubuzima bakihangana n'ingaruka za genocide dushimire ibuka dukorana president uriho
rwose aradufasha tugafatikanya kuko abacitse ku icumu nabo ni bamwe mu baturage tuyobora kandi bagomba kwa affording ubuzima bakanabaho kandi bakabaho neza tureba kandi tukanashima ziriya initiative zose ziza haba arizo kubabonera amacumbi nkubu dufite abantu bagera mu 150 batarabonerwa icumbi ariko uko mugenda mwisuganya twibaza yuko mushobora kuzadufasha mu myaka itaha tukababonera amacumbi dufite nayandi kubatse muri cya gihe cyo kwisuganya atameze neza agera muri 400 cyangwa 800 nayo tugenda dusana tukayashyira kuri standard y'uyu munsi ntabwo ibyo byose twabisaba mwebwe kuko dufite na leta yacu nayo dufasha ariko dufite domaine nyinshi dushobora kuzagenda dukoranamo yewe ni iby'akazi ihangamirimo hari abana bagenda barangiza kwiga wenda bakatarabona akazi tubonye ibyo twakoranamo muri ibyo ngibyo by'ubuzima noneho n'ubuzima rusange bw'akarere twakumva bitunejeje tukumva koko dufite abantu badufashe badutera ingabo mu bitugu badufashe mu mugongo kugira ngo turusheho guteza imbere abaturage bacu muri rusange ariko kandi n'umwihariko dufite wabacitse ku icumu bagenda bahangana n'ingaruka za genocide by'umwihariko ndabashimiye rero sinaza kurondogora cyane ahubwo twishimiye ubufatanye na meya w'akarere udahari turaza kumuha ripoti y'igikorwa yewe n'ahandi bishoboka tuzabitangamo raporo kuko iyo presidence yahagurutse kaza muri Rwanda Days ni misiyo y'igihugu baba bariho ibikorwa nk'ibi ngibi rero bivuye mu musaruro wabyo tuzajya dukomeza tubitangemo raporo kandi dushima kuko mamutugaragarije umutima w'umuntu umutima w'ubupfura kandi nicyo igihugu cyacu kidusaba nta n'ikindi gihambaye naho kuvugaho ngo ni bitoya biriya ni binini cyane kandi turatangiye tugiye gukomeza ubwo rero muri uwo mujyo turimo muzakora byinshi natwe tuzakora byinshi kandi tuzakomeza kurinda ibyagezweho Imana ibahe umugisha murakoze Yitwa Nkundibize Gabriel. Nkaba ntuye mu murenge wa Muganza. Akagari ka Remera. Umudugudu wa Tabo. Kuri uyu munsi mbasha koroza inka ni icyiza. Ni icyiza n'abandi bose bagombye kureba bakavati kuko burya Leta y'u Rwanda nyakwa Perezida wa Repubulika ararebera bari abantu bahuye n'iheruheru. Kuba baraho bafite bari mu bwigunge. Baraho nta mata bagira, baraho nta fumbire bagira. Nyakwa Perezida wa Repubulika arabitekereza. Hagashimirwa n'abagira neza n'abafatanya bikorwa bose. Abayobozi bavuganira abatishoboye cyane cyane nyine abacitse ku icumu muri rusange. Mu rusange. Icyiza dushimira mbere na mbere ubu ngubu ni umutekano.
Nitwa Mukarugwiza Irimene. Kuye mu murenge wa Mamba, akagari ka Mamba, umudugudu wa Gakoma. Ubutumwa nakuyemo nuko hari abantu batwitayeho bumva ubabare cyangwa se bababajwe nuko hari abantu bagize ibibazo bya Jenoside bagaheranwa, mbese batweretse ubufatanye n'ukuntu badukunze n'ukuntu batwegereye. Byambanyemo byinshi cyane, numva nejejwe nabo byonyine gutekereza kuri kino gikorwa cyo gufasha abantu. Ibyo byarushijeho kunyereka ko hari abantu badutekereza, batwishimiye, badukunda. Imana ibahe umugisha. Njyewe ntuye mu Karere ka Gisagara, Umurenge wa Mugombwa, Akagari ka Mugombwa, Umudugudu wa Kagarama. Aba nitwa Ninsaba Dorothea. Abanyarwanda bari hanze batekereje kutugabira uyu munsi, barakoze cyane. Nabo ndabashimira cyane ukuntu batekerejeho, batekereje kuri twebwe, batekereza ko twahuye n'ibibazo, twahuye n'amagorwa. Bavuga ati reka twibuke bariya bantu. Ubwo rero babitekerejeho bahita bavuga ati reka twibuke kuri bariya bantu bahuye n'ibibazo n'amagorwa, nabo tuborozi. Nabo nkaba mbashimira cyane, baha amashyira impundu cyane, ariko cyane nshimira Perezida wa Repubulika, nyakubahwa. Kubahwa rwose, arakoze cyane. Nkaba muha amata, amashyira impundu cyane, arakoze. Ubu ngiye kongera kunywa amata.